Akira iri jambo nk'impamba y'urugendo rw'ubuzima, impamba y'umunsi. Ni kimwe gusa nabonye tugomba gutinya: ubwoba. Uzatinye kugira ubwoba gusa, utinyuke ibindi byose bisigaye. Franklin Dr. Kuba wowe ubwawe gusa. Muri iyi si ihora igerageza kuduhindura abandi bantu tutari bo, icyo ni igikorwa gikomeye wabashije kugeraho muri ubu buzima. Ralph Waldo Emerson. Socrate ati: "Kumenya kwa nyako ni ukumenya ko ntacyo uzi." Uburyo bwa nyabwo bwo guteganya ahazaza ni ukuhahimba. Peter Drucker. Gutsinda si ugusoza urugendo, kandi gutsindwa si urupfu. Ahubwo ibyo byose ni ibikubwira ko ugomba kongera imbaraga ugakomeza urugendo. Winston Churchill. Nelson Mandela ati: "Uburezi ni intwari ikomeye ishobora gukoreshwa mu rugamba rwo guhindura isi." Ikiri hagati yawe ndetse n'intego zawe ni inkuru wibwira ubwawe ifite umutwe ugira uti: "Ese kuki nabigeraho? Ese nakora iki ngo mbigereho?" Jordan Belfort. Guhora kuruta ukundi kose ku cyatumye cya gihe utsindwa ni ukugera ku ntsinzi nini cyane ugereranyije n'iyo wari kugeraho cya gihe. Frank Sinatra. Hari ibintu bibiri nabonye bitagira iherezo: isanzure ndetse n'ubucucu bwa muntu. Birashoboka ko isanzure ryagira iherezo, ariko ku bantu bo mbizi neza, ubwenge buke bwabo ntibugira iherezo. Albert Einstein. Ntugatume urusaku rw'abandi rukuyobora. Kurikira umutima wawe, apana ibyo abandi bashaka. Steve Jobs.